Se ni move bakomana. Turashize noneho. Siko ndeba unyishwishwiburiza wowe. Kabaye. Siko wagira ngo ndi shitani we. Ni wowe? None se urabona ari nde? Oya, ntabwo ari wowe. Ndabona agatanga iyi ntabwo ari inda, iyi ni indogano. Uba uri muzima, ushobora gukora kwirukanka nangwa Ntabeshye se, iyi mbabura nayo isigaye igira umuriro, wagira ngo ni ntuza ku izina ry'Imana. Uziko yayishije akawunga, wagira ngo Aha turashize noneho. Dore fata. Imihanda ikomeje kugorana pe. Ariko se ubu nabuze umuntu nakura nk'1000 basi? Ariko wakura cya gihungu twigeze guhurira kuri Facebook, hajya ngo bakita wa mukapo. Kabaye. Kamuhamagare. I want problems always. Nasha wakawunga, kuba ndi kukurya ndagukesha ino mbabura. Kabaye. Kabaye. Oya se. I don't want peace. I want problems always. Wow, zikarimo bebe mwa. Kabaye. Rwose ariko Facebook izarikora. Kabaye. Chéri, bimeze bite se? Oh, ndakumva mo bebe. Nyine urabona bya bindi wigeze kumbwira by'urukundo, nari mfite igisubizo cyabyo, ariko ntabwo nabikubwira kuri telefoni, byasaba guhura. Kabaye. Oya genda, igisubizo wakibonye se? Ii, ni ukuri. Nyine tuba duhuye nyine ukaza ukabimbwira, ariko nyine sha ntabwo ndi mu rugo, nasohotse ahantu mu gahoteli nyine. Kabaye. Ubwo se iyo hoteli waba wasohokeyemo nabugeramo ni iya hehe? Oya nyine ni ahantu hakure, ntabwo waza mu rugo ngo uhansange. So cyokora nari natumijeho nyine agakoko, nyine nawe urabyumva, nari nakoresheje n'akareti gakeya. Okay, ubwo nta kibazo, ubwo noneho ninza nkagera mu rugo n'ubundi ndi buhite nguhamagara, ntacyo nsange mu rugo tuganireho. Kabaye. Sawa. Okay, sawa. Mitsutsu! Karame, karame. Mitsutsu, Mitsutsu! Ndakumva. Akira tuno tuntu utumbikira aho ngaho, dore ngiye kureba chéri. Kabaye. Abakobwa b'iki gihe ni ibihwinini sha, inkengero ziba z'ibihwinini kweli. Ubu kizi ngo ndi ubu kizi ngo ndi ku ifiriti, mbese kizi ngo ndi ku nkoko, kizi ngo ndi kurya akareti kase shahu. Yewe we, ngira ngo mperuka kuyirya ngira ngo nkiri mu nda ya mama, wenda mama we wasanga we yarayiriye sha. Yawe, abakobwa ni zezenge kweli. N'uduki? Akira, ntukambaze byinshi. N'uturindazi? Akira. Reba nawe. Ngiye kureba chéri. Reba nawe. Mama nakubaza ngo nagiyeho, umubwire ko hari ahantu. Reba ibintu. Akira, ajya Reba ibintu mu mazi. Nagiye. Ugiye? Kandi ntunkurikire, ntabwo ushaka kujya. Ngaho reka nanjye nigendere. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Nubwo akawunga kanjye kari karyoshye, ariko kandutiraga inkoko tu, icyo nzi cyo. Ndabona agasanga. Kambanze mbike. Iyi ni indogano. Ubundi ndebe. Reka nihute, mana yanjye, icyo iwabo wasanga nambeshye. Kabaye. Ubu hano hanagera hasi ubu ngubu. Kabaye. Mwiriwe, mwiriwe abaha. Mwiriwe neza. Kwiriwe. Yewe mama, nawe wari na papa, ariko njyewe. Kabaye. Mana we, reba kiriya gihungu agiye gutereta we. Mana we, nimba agiye no kumuteta, nimba agiye guteretwa, ntabwo mbizi pe, kandebe. Kabaye. Mbese ni move bakomana. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Siko ndeba unyishwishwiburiza wowe. Kabaye. Siko wagira ngo ndi shitani we. Kabaye. Wowe? None se urabona ari nde? Oya, ntabwo ari wowe. Wowe uri kureba ukabona ari nde? Ntabwo ari wowe. Ninde se? Oya. Nyine reba. Kabaye. Urabona ari nde? Oya, ntabwo ndi kubona neza. Reba ne, urabona ari nde wowe? Ubundi se wavuganaga nande? Ntabwo bishoboka. Ubundi se wavuganaga nande? Uzi umuhungu twavuganaga? Umuhungu w'ibogari Aha, usa reba. neza. Kabaye. N'imbyiro mu maso, kawunga ku munwa. Dore nakoze na budomino. Imipira yatoye uruhumbu, imbyiro mu ntoki, harya ngo wagiye. Aha turashize noneho. Design, ndi gusimata utuntu wowe siko na. Kandi ngo wari wagiye ngo muri hoteli. Nyine nagiye muri hoteli, ya nkoko nyine nayimaze, mpita nza njya muri Oya. hoteli, ahubwo nari ngiye guhita nkuhamagara. Oya, n'ubu ntabwo ndi kubyumvisha ko ari wowe. Reka nkuhamagare ndebe nimba ari wowe. Ntabwo Ese abakobwa b'iki gihe mwabaye ntabwo ndi kubyiyumvisha. Urumva ari nde wowe? Oya, ntabwo bishoboka. Mpaka umpamagaye. Mpaka Ukabona telefone yanjye. Cyane. Gihamagare, mpamagara. Aha turashize noneho. Mpamagara. Oya, ntabwo. Hamagara, hamagara. Ntabwo ari wowe. Hamagara nyine. Hamagara. Wapi. Urabona ari nde wowe? Usika ari we. Iki noneho urapfa iki? Gahunda. Si weho? Uyu muntu se Si kandi wowe uvuye mu rugo ngo ugiye gutereta? Cyane. Weho kureba ngo Eh, chéri mbese wawe. yari yanakubwiye ko aje kundeba, ariko mana we, ariko mana wa mukapo, ndahirwa. Ngaho ndebe, reba ikintu uri Aha, kureba, reba. turashize Urata uzi noneho. Uzi. Reba iki kintu. Uzi inza nari nzi ko ari umuhungu muzima, noneho twahuriye. Wagiye nini ikintu ko ari ingorofani batwaramo imicanga, njyewe urabona ndi ingorofani? None mu rugo tuzi ko bazatuzanira umuhungu mwiza, none ndebera. None se ubundi urabona ibogari wakura wabona yindi nkanjye ari aho wayikura he? None uri umwana uzana ibimwira ku munwa. Oya brother, njyewe Urabona ndi umwana? N'ubu ntabwo ndabyiyumvisha. Reka kuri WhatsApp no kuri Facebook aba yambaye neza. Mwumve babwire, mwumve babwire. Brother, tunigeka. Aha turashize Urabona noneho. cyane kwirukana nta n'isoni ko kireba. Brother, njyewe rwose numvaga ari umuhungu Ni muzima. nk'ubura mu murima. Hoshi. Ko bimeze sikibwa ko bireba gusa, niyo nishinze yongera kugaruka hano bimara gusa. Mana we, urabwira ngo iki papa? Kuko ugiye gutereta umuntu mubi kuriya ni umuhigi. Urandenganya Aya rwose. nta kintu. Ujya kugenda sinakubwiye. Uzi ukuntu Ngo ngiye kureba umuntu, ngo ndahita amajike, none reba ugiye kureba umusazi n'umuhigi. Aha turashize noneho. Icyakubwira ukuntu kuri Facebook no kuri WhatsApp aba ari ibogare, nimba bafite yaba yayeditinze, nimba aba yakoresheje Snap, nibyo nazi rwose. Nanjye naramubonye, nkimubona sérieux, nawe iyo umubona uri umukobwa nkanjye ntabwo ari kugucika bro, ntabwo ari kugucika Reba. pe. Reba, ntabwo ukurikiye, ngira ngo si pasi nzi ko wagira ni umukozi wo mu rugo. Oya, njyewe ubwo nta n'umwe rwose. Ikimbabaje ni umwanya wanjye nataye. Oya. Tunigenge. Tugende, ubwo ngubwo ni ibikureba.